ariko watangije video ngo bavuga ko sese yane yagahinda urugwe ni umwana w'umukobwa maturu mbere yuko babana abantu bari basiko media n'umuhungu yubashye witonda udashobora gufata umwana w'umukobwa ngamushuke amushyire muri ghetto ye amumara n'umwaka murya maturu rero umuntu w'umugabo ubatse batunze kuko nawe ntabwo mbivuze ni ibintu numva uhora rya maturu umugore we yego uhora nawe ahora yamurya baravuga wenda ngo ndesikaza natukana reka mbyemere sibyo ariko ujye umbabara umubwiza ukuri umugabo washatse urumva ufite urugo maze bakamwibutsa ko ubwo ry'umugore w'amaturu ntaho bitandukanye no kumusambanya wowe ni ukuvuga ngo amaturu ubundi bayarya indaya urakoze cyane bivuze ngo umugabo asambanye I'm going to go to the house. Agashari bakabafata ku mavuta bana n'abantu bamaze gutandukana n'ubwonko yes mwabyumvise ngira ngo mumaze kubyumva ni kiganiro kirekire njyewe ntashatse kugenda nkigarukaho cyane ariko muri make fata ku mavuta n'umwe mu bagabo bari kugenda bagarukaho hano ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye barimo baragira bati fata ku mavuta ibintu wavuze ibintu uri kugenda ukwirakwiza kuri medi gira urekeraho kuko uriya n'umugabo ubatse ndetse ufite n'abana reka mbibutse gato fata ku mavuta yagize ati medi mbere y'uko ushakana n'umugore wawe mwabanaga mu nzu ndetse nk'indaya byumvikana ko barasambanaga kuko mu byo yavuze ntibari barasezeranye ariko akongera akavuga ati na mbere y'uko musezerana waramukubitaga ari nacyo cyatumye mumaze gusezerana nawe akakwigarika agahindukira nawe agashaka kujya agukubita ibintu rero bikomeje gufata indi ntera abantu benshi bakomeza kuvuga bati fata ku mavuta urimo urasenya urugo fata ku mavuta urimo urangiza urugo rwa medi dekeraho kugira ngo ibintu bitaza kugukomerana ndetse ukamanika agati wicaye kukamanura bikaza kukugora fata ku mavuta ni umwe mu banyamakuru abantu benshi bakunze kugarukaho bavuga ko ubwenge bwe bupimirwa ku kiyiko ariko nubwo ubwenge bwawe bwa bupimirwa ku kiyiko itegeko ryo ntago rireba ngo ubwenge bwawe buri hasi cyangwa se buri hejuru ahubwo ryo rigufatira imyanzuro rishingiye ku cyaha wakoze rero ntago ngiye kugaruka ku bintu byinshi ariko banyarwandakazi posti zigenda ziserereza ndetse zinasesereza umuntu wubatse ntago ari posti twagakwiye gushyashyariza cyangwa se ntago ari posti twagakwiye guha ireme cyane cyane ko ufata ku mavuta n'umwe mu banyamakuru bamaze kumenyererwaho amatiku dore mu bihe bishize nibwo yaje kwataka The Ben aramwataka The Ben aramuhima aricecekera abonye nta kintu akoze kwa The Ben agarutse kwa Medi ubwo rero sinzi ikintu mu by'ukuri njye ntago navuga ngo fata ku mavuta arimo arashaka iki kintu ariko ndagira ngo mbibutse ko Medi n'umugabo ufite umugore ndetse afite n'umwana buriya iyo ugiye kuvuga ku muntu ufite umwana hari aho ugarukira ndetse hari n'aho udashobora kurenga ariko ndizera ko ubuyobozi bw'u Rwanda ndetse na RIB bikora neza ntabwo byakomeza kurebera iki kintu habe na gato
Njyewe rero ntago nje kuvugaho ibintu byinshi mbagira ngo nshishaka nyafu nirukanka mbagira ngo mbakubite update zigezweho ubundi dukomeze twigendera. Kora subscribe rero ubwa mbere tubanye ujye uhora wibonera update news hano kuri Hakika Empire.